umwanzuro urukiko uzasoka uravuze ngo baba arataha ku bwanjye arataha impamvu uvuga ko baba agomba gutaha kuri wowe ni iyihe no impamvu nuko haje n'ikintu cy'ubwiyunge wose yagusabye yarabumuhaye baretse gato shani pibretse ntuyobye abantu lakini umuntu ufite social media zikomeye ziremereye kurusha papa cyangwa ziremereye iri hejuru cyane iri hejuru ngiye hari igihe nyireba nibereye mu rugo agira ubyiza ko hari ikintu yasesengwe nakunze ngo cyukuntu umwaka uva mu busambanyi gusambana bitera umwaka abantu baza kureba icyo kiganiro niba ari ibyo ngibyo rero nawe yaba ufite mu ndirimbo zo nyitwa n'ikiganiro roko yakoze hari ikintu ndi bugarukeho ibintu byo kwibasira nashaka umuntu bita ikiganiro roko indakadashi bakoze bavuga ko banashingura papa cyangwa biramutse bibaye ngombwa ibyo nabyo biraza kugarukwaho nabo wasanga bategereje convocation ya murangira ngabanya gukomeza guterana kubifinga n'abajama bawe bineva no ejo ntabwo basaho bazahurira bro yaman ntitugiye muri campaign yaman hari igihe azavuga ati papa cyangwa ugende gute roke ni wowe roke urashaka papa cyangwa bibe ngombwa ko roke ajya kuvugana papa cyangwa cyane nkuko ubu ngubu uramuse yakinanye na mesi twumva ko bitashoboka none karavan durire ni iserukiramuco rizitabirwa n'ibyamamare bitandukanye harimo abo mu rwanda harimo abo muri kameruni harimo icyamamare cyo mu bufaransa ni byinshi ejo twaraganiriye ariko tugarutse kubabwira ngo mw'abantu byaterwa n'imibanire yabo ariko nanone umugore wiba umugabo agasiga umugabo gutyo mw'abasore niba wumvise ngo umugore yataye umugabo don't trust her kuko nawe ubwawe bizakubaho kamarade nawe byakubayeho nta mugabo bitabaho Muranzi yes you know me it's your boy P Onika so zame kashaka basuza bana humugisha kandi ikomeze ibari ne South Fight y'u Rwanda cyubako cyabona muri ngahoro nk'umubyo ukora byose ojo rudui to do sweet asomama at this was Josie avec mon flel ma chère ami man ya intro isubiremo twumbye intro what's up bro with the fresh man I'm good chaka bro very good kereka campaign twayitangiye batubabarire badufunga twetwinje muri campaign umuryango ni iki man umuryango ari ibintu byinshi bro umuryango ni FPR umuryango ni FPR ariko ni byinshi cyane ariga umudakunda kagamundi yabakundiki cyo tuvugisha ukuri abaho sahubwo umudakunda president wacu Paul Kagame sinzi ikintu wabukunda oya abaho umuntu utamukunda abaho cyane pinu gure cameraman wanje rene cyane ndavuga umudakunda president wacu Paul Kagame yabari nakubwiye ngo niba nariho ntano ariho atariho cyane cyane wambwiye ngo wavuye mu rubanza rwa Babu nimo mvuna nagutumiye turabiganira tuganira ku bindi nk'umuntu wagiye byagenze gute mbere na mbere juste uyu munsi Babu yaburanye ku cyaha ashinjwa cyangwa aregwa cyo gukubita akanakomeretsa ni urubanza rwa 20 mikeya n'ubwa mbere nabonye urubanza rumara 5 iminota ingi 5 nimwe kabiri 5 Babu nta mwunganizi yarafite ariko uburyo yaje ugabereye hagana he kicukiro umusaza ati ibyo aregwa arabyemera asaba imbabazi avuze ko harimo n'ibintu byo kwiyunga byajemo nyuma y'utuntu tumaguye twinshi gusa amakuru mfite nuko kenshi ya Babu n'agakubiri kugera hari ntabwo byakagombye nibya bindi byashubye muri show business turi ibyama muri kurukiko ra kicukiro byagenze ukuntu Babu yagaragaraga munashobora kuza ubona afite confidence cyangwa confidence afite Babu yagaragaraga te mu isura ye reka nkubwire wangu umuntu ufunze wese hari igihe agira confidence n'atazigira Babu yarameze neza ari ales atuje ubona ko afite icyizere ariko nange ndagifite ku bwanjye nyuma y'ibyo numvise mu rubanza yuko biyunze nuri ya muntu ngura musore yakubise ariko by the way nanatunguye ukuntu mbona Babu sibira n'umuntu warwana washa kuko Babu turaziranye kuva ihuye za 2018 Babu ntiyarwanaga nanashobora kubyo byagenze gute tuba ari ikindi kintu byagenze ariko baravuga ngo vino n'umukobanyi vino n'umukobanyi inzoga y'umuntu ahikuna inzoga ukarengera iyo urengeje urugero bishobora gukoresha ibintu utatekaga ari umujama wanjye yego warumva narwanye oye maze imyaka ingahe nkwa byeri irenze nka 40
iri hafa aho ngaho yego aho kunyangira ngo kubitwa nkubiturushye nkigende Filipita yageze agaragara ku rukiko hari abantu benshi nyanitaye kubyanjye ko nigende ari muri coverage district kuri ntuza ariko hari abantu benshi impamvu se baba tarafite umuntu umwunganira ni impamvu y'ubushobozi cyangwa n'ubushobozi ndahamya ko babu ntago yabuze ubushobozi afite support ya mbere y'umuryango afite support ya institution yakoreramo Isibo TV namakuru mfite nuko kugira ngo byibura bavuge kuri ya ngo bashaka kumukatira umwaka hari amafaranga yatanzwe kugira ngo yiyunge n'uri ya muntu zira ni procedure z'urukiko ariko buryo urukiko shitegeko nitegeko ya watanga miliyoni cinja cyavuze tubara gufunga bagomba kugufunga tuva kuri camarade nako arasha gutwaye kandi uretse hari camarade ajya mvangira bavuze camarade nyuma dukunze kuri camarade camarade tajya mu bwongo camarade yagutwaye iki ndabona mugera uretse gake usomwa ry'urubanza rwa babo barishize ryari ni mono nemera abantu nemenye ko wandika rigo wandika kuri ahupa vijoredi.com munkuru wanditse ni ryari isomwa ry'urubanza rwa babo kugira ngo nzabe mpari menye ngo umwanzuro w'uru akonsko na utahatanga ko nahakubonye ahubwo wari mu tuntu twinshi se wo wambwiye cha baba arataha ariko babu arataha ukubereye impamvu ataha rero cha ahubwo harimo ibintu by'ubwiyunge ibintu byose biraza gukemuka yego cha man kwa gifite indi minsi aracyari hari yatu makumyabiri n'imwe ukwezi arya kamera ni gatanu ukwezi kwa gatandatu uvuga ngo tariki 21 z'ukwezi kwa gatatu nibwo baba azagera gute azasomerwa nibwo umwanzuro w'urukiko uzasohoka uravuze ngo baba arataha kubwanjye arataha impamvu uvuga ko baba agomba gutaha kuri wowe ni iyihe no impamvu nuko hajemo ikintu cy'ubwiyunge wose yagusabye yarabumuhaye baretse gato shani pibretse ntuyobye abantu uvuga ngo haje mu bwiyunge uwo yabusabye yarabwemeye ubwo bwiyunge nabwo ntabwo njye mbwemeye n'amafaranga uriya muntu yakubise asabaga miliyoni eshanu baba akagira miliyoni imwe yaracogoye miliyoni imwe yarayemeye byagenze ute miliyoni imwe yarayemeye ariko ntabwo miliyoni eshanu byageze nyuma bamutipe yabatse senkisi bwa mbere yabindi byacu twifunga ariko kuko ni bwa mbere ukimara kumutikura ngenda aho ngaho senkisi ngiye ko ndumusitari gute ngiye senkisi ndaziguha tipe biragenda bagiye kumureba yego na telefone ntiyazitabye n'ibi byose arangije arabwiye ati mpamvu ngenda twaragerageje nabagiye senkisi murayanga ubu noneho murambisha eshanu bajya mu ki bajya muri madiru birangira amakuru angeraho mfitiye suruse nyinshi nuko bosi wa jado bosi jado yemeye ko nyirisibo ati ngewe rero miliyoni ndayiguha ariko mwiyunge niho mpera mvuga rero ko n'ubushinjacyaha nubwo buvuga kuriya kereka niba hari ikindi kintu kiri inyuma ku buryo umwanzuro waza ari mubi ariko ntiwajemo ikintu cyo kwiyunga babiganiriye n'ayo mafaranga nibo barayamuhaye byakabaye ari sawa babu ntiyakagombye kuba arimo hari yakagombye kuba yarasohotse ariko iyo byavuye mu bugenzacyaha ukajya mu bushinjacyaha nutarekurwa mu bugenzacyaha ukagira mu bushinjacyaha oya ko umushinja afite mu buhasha ahabwa n'itegeko naho afite inshingano zo kuba ati wenda ikirego ntashingire gifite afite ubasha bwo kukurekura nawe yego niho ngiye mpera mvuga ngo babu baraza kumurekura reka tumwifuriza amahirwe tunihanganishe n'uwo yakubise kuko ntabwo twafatima uruhande rumwe n'uwo yakubise nawe yihangane acene inkoni zamba ariko mwabasore mwe munywereza ubu ntabwo murabakoka tumwere ni koka kora rwose tajya ngo ni na wayini si wayini ni fanta koka kora iyi ni fanta soma ndahita ndwara mu nda ariko soma ho rwose utagira ngo ndi kukubeshya abantu mu ibintu biryohereye mwarago bivuze ko arizo nka kuko muri ngo inzoga yitwa savisi jini iyo ni yahise kandi wikendi ije ikorerwa mu karere ka Musanze ahantu bita mu byangaho ikorwa n'uruganda rwitwa nopa uzabwire bose amamagare twamamaze kubaho so reka tumwe twigire kuri papa cyangwa Filipita yabuze cano yitwa Filipita 250 abantu turavuga ngo ari gutwika nisa planka za abara de twese cyangwa no gutwika nabyo biri kuba kurinde kuri papa cyangwa buze cano ye abantu benshi barimo barashira amakuru speculation bavuga ngo ni rokwa y'imwibyenge biki n'ibiki irasitira papa cyangwa imeze station kwe reka nkubwire rero nange ntago mpamya kuko papa cyangwa yaratandukanye na roki
nokini umuntu ufite social media zikomeye ziremereye kurusha papa cyangwa ziremereye iri hejuru ngiye hari giye nyireba nibereye mu rugo agira ubyiza ari ikintu yasesengwe nakunze ngo cyukuntu umwaka uva mu busambanye gusambana bitera umwaka abantu baze kureje ikiganiro niba ari ibyo ngibyo rero awe yaba ufite basa karo musambanye ari umusore mwiza muri Kigali utarya abana ufite n'amafaranga agushije wagira ibanga wagira ibanga basa ari bagenzi bawe twe twararonwe turi turisaze ni uje wagira ibanga nyine upfa kugira umusore mwiza muri Kigali ufite amafaranga utarya abana mbabarira oneko ufite umugore yego hano subwana abona gukora kora hangaha uzi nk'umugore wanjye mbonye nkora kora kuri barabakobwa numvaga ni umubiri we woroshye urumva yesi impamya yuko loki yaje guhimukira papa cyangwa umwaka ni gica y'2 ngiye gushira yego batandukanye uko bayiruka ndirimbo bakoraga na social mura bakoze bigaragaramo ibintu by'ubukwe nkibaze ikindi kintu indirimbo siba yaye baratumye papa cyangwa papa cyangwa bamwe bacana uko siba irimo ibintu by'inkuru byinshi ariko kenshi bigaragara mu ndirimbo zose papa cyangwa akunda kwibasira Ruki mu ndirimbo zose ni kiganiro Ruki yakoze ari ikintu ndivugarukeho n'ibyo kwibasira nashaho umuntu bita kiganiro Ruki ndakadashi bakoze bavuga ko banashingura papa cyangwa yaramutse bayi ngombwa byo nabyo biraza kugarukaho nawe wasanga bategereje convocation ya murangira Ruki se cyangwa papa cyangwa none sibwa ngo uzashingura umuntu gute se uzwishingura umuntu bivuga kumwica akashobora no gupfuka mushyingura so iyi channel ni Loki wayibye nkuko abantu bari kubivuga ntago ngiye mbihamya usibye ko hari ibintu byo muri showbiz byahindi byacu ariko ntago mpamya yuko Loki Revo ariho niya papa cyangwa ntago bari kuri Revo zimwe bose ni inshuti zanjye turavugana mwe ni umusani undi ni umusobanuzi ana manager aka umu influencer unakunzwe cyane rwose gusa iyo muri showbiz ikintu kibaye nitwicaranye sinafunga website hariya yego website iramusigize ikibazo nta nubwo uburyo nyikoreshamo batavuga ati onika ari kumwe na kanaka fasha kumavuta onika wagiyemo akandi ibintu ama plugins website vo ntago bishoboka ntago bamwe ngiye rero ko dokiya kiba cyane apa ngo bigende gute amubuse kurya ukumwihimura ndakuvuga ati warantaye nyuma yo kuza nsigaye mbona umeze neza reka nongere kwicaze niba binahari namushaka ko showbiz yashitere imbere muve muri ibyo bintu pe cyane apa njye kura byagenze gute ntiyaravuye muri studio yego studio yakumwe nabandi first of all tubare producer naba pampe ndahamya ko abahanzi nyarwanda bagiye muri studio kenshi pampa kenshi nta nubwo ari umwe bakora bari gusoma kukana kenshi noho dusigaye twaramugaye iko nawe aragera twangije njye muri telefone urebe Gmail yarafunguye YouTube yarafunguye byose birafunguye na data zirafunguye byose birafunguye so actually hari umuntu wawize ko uwo ngwari inshuti yawe bro umuntu ashaka kujya muri telefone agahindura ibintu byose ese shani pe kubura cyunda bizini bigo bitara depression abantu benshi bavuga ko papa cyangwa ashobora kuba afite depression urabizi duka yari afite igicuruza imyenda akiye kuri izi cyane yego anavuga ko mama wa papa cyangwa wishyuraga ariko kugera kwa managing ariko bamwishyuraga kukubura kwa cano ntabwo uri bitere depression iteye ubwoba papa cyangwa akaba yakwiheba reka ngwire ikintu cyose ku muntu bazamo no kwiyahura reka ngo kwiyahura byo ntago nabishusha niba ataganya no kwiyahura yaba ari igicucu kuri ngewe umuntu ataganya kwiyahura ntago muha agaciro kwiyahura ni icyaha Imana itababarira ni icyaha Imana itababarira yego so simpamya yuko uri papa cyangwa yagira depression ya cano akisoni cano ibuze byagenda gute ariko cano irengeje 100,000 ntabwo agutera depression ari wowe bro nzakwereka hano muri Kigali abantu amazu yabo yaguye cyangwa yagurishijwe baratunze miliyari kandi bakigenda ntibariho mana ugera ukiyakira nta buzo nta bantu uzi mwagendanaga cyangwa mwahuraga cyangwa ukamwumva nyine muri Vewit mugamo musigaye muhura ari muri Kavensis no muvandimwe kamaradi nze ntiri mu buso mugore ntiyabitwaye se nta ntaraho ngaho hari icyo abaye yego niwe bibahe bwa mbere se biba kuri benshi ba n'undi muhungu wanjye w'umusanze nawe byagenze gutyo kera atashira ndiwe ndavuga tukaba umusuta yambwiye kana tarahare atarahare umugore yabitwaye ndindi mugore
niwe na kamarade niwe barasezeranye n'uwo nguwo barasezeranye no mu murenge no mu kiriziya ariko ngo yakurikiranwa agafatwa zaba tureba so ukuri wowe nta depression papa cyangwa byamutera na ngenda namusaba ashyira umutima hamwe ko izagaruka mushe niwe wa mbere wabuze cano nsigenda buri gihe se ntidufite abahanga hangaza yego ndiyo natuza ahubwo nkamusaba ikintu kimwe ngabanye gukomeza guterana beefinga n'abajama bawo never know ejo ntago basaho basakurira bro yaman nitugiye muri campaign yaman hari yaza avuga ati papa cyangwa ugende gute roki ni wowe roki urashaka papa cyangwa bibe ngomwe ko roki ajya kuvugana papa cyangwa cyane nkuko ubu ngubura mose yakinanye na Messi twumva ko bitashoboka none Cristiano na Messi nago bubakinanye cyane ntibahura cyane nta kintu kidashoboka rero cyo nabasaba ni kimwe mugabanye guterana amagambo niba cano yagiye ubwo hari impamvu yagiye usenge sinayibuze yanjye cyane shunipe hari ibintu bereye ngo PR birimo babu b'abakomedian bimbwiro gakeye gakeye mbere ko ngubaze ibintu PR PR bivuga iki bivuga amagambo arambuye se public relation nones cyangwa media media ibintu nk'ibyo ngibyo ushaka kunkotoza ariko ndi mutenzi wawe ushaka kugaragaza ko nagarukiye mu kibura mwaka agarugurusha ivugogo n'aha tugaruka kuri caravan du lille ngi sele caravan du lille caravan du lille bani sele kira mucho cyo guseka eh ubundi munsi wo guseka ni kwa kangana yarenze kari kwa kane uyu munsi urasekira he ha kigali mu biki jeni zed komedi kwande kwa ntuza kwa Farimerisi Farimerisi ari mu bantu bazitabira caravan du lille ni sele kira mucho rizitabirwa n'ibyamamare bitandukanye harimo mu Rwanda harimo muri Cameroon harimo icyamamare cyo mu Faransa ni byinshi ejo twaraganiriye ariko tugaruka kubabwira ngo mwabantu 5 to 5 ndabizi kutabura mura muhungu yari anarene ni yabo asa nk'umuntu ufite ishaka ngari kunda ku akunda irihugu yari acupa nari nkwe imya yari acupa nkwe nari nkwe imya kumwe akora bana rero acupa rya service gene ukundi risa neza acupa nari nkwe imya kumwe mezo service gene mwana wa iryo sore ukira muco rero ritakanyijwe mu mpera zo kukwezi ubundi ryabaga ari iserikira muco zenguruka ibihugu bya East Africa iBurundi na Congo cyane ariko rero murabize situation turimo ngo badufungiye indagara n'ibiki ahandi nabo ngo barashaka kudutera amabuye ntabwo tuzabasha kujyayo Shilipi reka nshaka kujya dukora akaganiro gato ndi ko pedite ngo jesse ngo ndibintu birebire reka nsoreze kuri camarade kuba yatawe n'umugore we yaramutaye akamusiga akamwiba akagira n'ibintu kuri we amakusu yabarira ku mugore cyangwa yabarira ku kuri camarade byaterwa n'imibanire yabo ariko nanone umugore wiba umugabo agasiga umugabo gurutyo mwabasore ndiba wumvise ngo umugore yataye umugabo don't trust her kuko nawe ubwawe bizakubaho yaman camarade nawe byakubayeho nta mugabo bitabaho yaman Ha bitabaho ngese naguseka. Maze imyaka 9 ngembana n'umufasha. Ntazibanye zidakomanya amahemba ariko iyo bigeze aho ngaho. Sha mwabantu. Namwe mujye mubona mukabona ngo umuntu yisaze afite imyaka 50. Atarashaka. Yaman. Kubera iki ni ibintu abayahuye nabyo mu rushako. Ntabwo birambaho. Ariko icyo nemeraje ntazibana zidakomanya amahemba. Cyane. Tureke ni mwe murabana. Girlfriend na boyfriend nitwicane kuri grid. Yaman. Usinga mukoranga sanze nicaranye gurutse tu wenda nicaranye no friend wawe ariko umukoranga kamuntu harimo umukobwa tu atazi nk'ishuti yanjye mana ameza yamena hanga so njye yo camarade bro be strong ikintu cya kabiri nubwo yakoze ibyo ngibyo ahari hose aricuza yabigurisha yabiryamamo yagira iki nta mahoro azaba afite hari umwana barafutanye ramufite umukobwa umwana agiye gukura nabi umwana agiye gukura nabi gukura utere kumwe na papa gukura utere kumwe na mama no mwana byuka papa yewa I need mami ibintu nk'ibyo ngibyo twatuntu twabana ayo umwana akajya kubaza mama papa ari hehe nanyi nagiye kuba kuri pressure papa ari hehe kubera iki afaga mu kazi bya minute twirirwa mu twisirise mama hano mu mugi gatana gashokora ka 5000 akayawurute umugati
akamufata akamujyana nkaho ngo nkatwe twituri nyamirambo iyo ngeze mu rugo mbere ya saa 12 ni mu marangi nta bintu byinshi papa uyu munsi nta chupa unwa barategeka eh umwana umutwarerega papa uyu munsi wapi ndashaka akabrochete mu marangi umubyeyi mbonetse nyina kukanya majyana mu marangi ngo umwana rero ngiye ikibazo nkifite ku mwana uvuga ngo twihanganishe kamarade my boy habitarangira nta bitarangira nta mvura idahita mushakire natumira ngaho kuri fatifu kugira tuganye utundu cyane duke ikiganda cyihutishe cyane kuko nashaka kuba utuba update no nashaka pe mubone muramukumbuye ntabwo kumubona kuri aha ngaha bamaze ngo shani pe yaburiye none uziko wayi muntu wa kabiri eh kuri youtube eh wa mugabo uruhara mugufi wa nkwita ngo iki urabo cheetahs igize kumfatira eh abaransereje atriye twa tumwe press conference kuri Beka Arena eh ati mpuye n'umugabo angahushaje ariko kwisura na akabebe cyaje guha mwa bafotoye papa ariko se papa mu ariko byabayeho arebe bagira fotoye ngo papa ni bakabiri oni nubwo ufite ubwanwa bwinshi nti ntabwo mfite ubona wowe ntabwo nakubya anje wambyara kuri bizinda nakubanga mukuru wanje Shani P kadusoze reka tuzane bashimira bado kwicanga kuri 55 kiganda njanye na Shani P nushaka kunywa byerinwa akarikere ka fresh kitwa Safari Gin yari nitwa P Onika Suez nikse hambaga kataro katabuga ari insoro usashimwe pfuza outro yonje rero outro isubiremo isubiremo outro isubiremo je nitwa P Onika Suez nikse hambaga kataro katabuga ari insoro usashimwe pfuza mashop project pz sombrero ya boy yodano mushakire bike mukanya na tabyandika shira magare Thank you.